tumenye ibiri mu nyandiko nimero ya gatatu, igice cya kane. Itegeko nimero 71 akarongo kaberamye 2024 ryo kuwa 26 Kamena 2024 rigenga abantu n'umuryango, kuva ku ngingo ya 85 kugeza ku ngingo y'103. Nk'uko twabikoze mu bice bibanza, turasoma gusa ibyanditse mu rurimi rw'Ikinyarwanda, kandi turahera aho igice cya gatatu cyasorejwe, ni ukuvuga ku ngingo ya 84. Dutangirane n'icyiciro cya gatatu, inyandiko z'irangamimerere z'abanyamahanga n'izakorewe mu mahanga. Ingingo ya 85, ufite ububasha bwo gukorera umunyamahanga inyandiko y'irangamimerere. Ku bisobanuro by'amagambo akoreshwa muri iri tegeko bishakirwa mu ntangiriro y'igice cya mbere cy'iki kiganiro. Tumenye ibiri mu nyandiko nimero ya gatatu, mu ngingo ya kabiri y'itegeko nimero 71 akarongo kaberamye 2024 ryo kuwa 26 Kamena 2024 rigenga abantu n'umuryango turimo turasoma. Nk'uko byagenze mu bice bibanza, kuri iki gice naho harasomwa igice kingana n'iminota nka 25. Duhagarike, tuzakomereze ku kindi gice, bityo kugeza turirangije. Muri kumwe na Ndimurwayo Jean Bosco, Kigali kuwa 17 Nzeri 2025. Icyiciro cya gatatu, inyandiko z'irangamimerere z'abanyamahanga n'izakorewe mu mahanga. Ingingo ya 45, ufite ububasha bwo gukorera umunyamahanga inyandiko y'irangamimerere. Umunyamahanga utuye cyangwa uba mu Rwanda ashobora gukorerwa inyandiko y'irangamimerere n'umwanditsi w'irangamimerere w'u Rwanda mu buryo buteganywa n'iri tegeko. Ingingo ya 46, itangwa rya kopi y'inyandiko y'ishyingirwa ry'abanyamahanga. Mu gihe ishyingirwa ribereye mu Rwanda, umwe mu bashyingiranwa cyangwa bombi ari abanyamahanga, umwanditsi w'irangamimerere agomba, mu gihe kitarenze iminsi 30 ikurikira iryo shyingirwa, kohereza Minisitiri ufite ububanyi n'amahanga mu nshingano kopi y'inyandiko y'ishyingirwa, nawe akayoherereza igihugu cya buri wese mu bashyingiranywe w'umunyamahanga. Ingingo ya 87, agaciro k'inyandiko y'irangamimerere yakorewe mu mahanga. Inyandiko y'irangamimerere y'umunyarwanda cyangwa y'umunyamahanga yakorewe mu mahanga igira agaciro mu Rwanda iyo: a. yemejwe ko ari impamo na Ambasade mu Rwanda y'igihugu cyangwa ibiro by'uhagarariye mu Rwanda inyungu z'igihugu inyandiko y'irangamimerere yakorewemo. b. yemejwe na serivisi za Minisitiri ifite ububanyi n'amahanga mu nshingano. c. cyangwa icyo igamije kitanyuranyije n'amategeko ndemyagihugu, imyitwarire mbonezabupfura y'Abanyarwanda n'amahame amategeko y'u Rwanda ashingiyeho. Ingingo ya 88, uburyo bwo kwandukura inyandiko y'irangamimerere yakorewe mu mahanga. Cya mbere, bisabwe na nyir'ubwite, inyandiko y'irangamimerere yakorewe mu mahanga yerekeye Umunyarwanda yandukurwa mu gitabo cyandikwamo abaturage. Kabiri, umunyamahanga wifuza kwandukuza inyandiko y'irangamimerere ye ashobora kubikorera mu biro
by'umwanditsi w'irangamimerere w'aho aba. Icyiciro cya kane, amategeko yihariye agenga iyandikwa ry'abavuka n'iry'abapfuye. Akiciro ka mbere, inyandiko z'ivuka. Ingingo ya 89, kwandikisha ivuka ry'umwana. Cya mbere, umwana yandikishwa akivuka mu kigo cy'ubuvuzi yavukiyemo herekanywe icyemezo cyatanzwe na muganga w'ikigo cy'ubuvuzi umwana yavukiyemo. Kabiri, iyo umwana atavukiye mu kigo cy'ubuvuzi, kwandikwa bikorwa mu gihe kitarenze iminsi 30 ibarwa uhereye ku munsi umwana yavukiyeho, herekanywe icyemezo cy'ubuyobozi bubifitiye ububasha bw'aho umwana yavukiye kigaragaza amazina y'ababyeyi n'umunsi umwana yavukiyeho, kandi akitwaza abatangabuhamya 2 bafite nibura imyaka 18. Gatatu, kwandikisha ivuka ry'umwana bikorwa na se cyangwa nyina w'umwana. Iyo bombi batabonetse, bikorwa n'uwo bahaye uburenganzira cyangwa undi ufite ububasha bwa kibyeyi ku mwana cyangwa abo bafitanye isano ya hafi. Kane, iyo abantu bavugwa mu gika cya 3 cy'iyi ngingo batabonetse, kwandikisha umwana bikorwa n'undi muntu wari uhari umwana avuka. Gatanu, umuyobozi w'igororero afasha umubyeyi w'umwana wavukiye mu igororero ayobora kumwandikisha ku mwanditsi w'irangamimerere w'ahantu igororero ayobora riherereye. Gatandatu, iteka rya minisitiri ufite irangamimerere mu nshingano rigena impamvu n'ibisabwa mu kwandikisha ivuka ritakozwe mu gihe giteganywa n'iri tegeko. Ingingo ya 90, kwandikisha ivuka ry'umwana ababyeyi be batazwi. 1, umuntu utoye uruhinja se na nyina batazwi agomba kwandikisha ivuka ry'urwo ruhinja mu gihe kitarenze iminsi 30 ibarwa uhereye ku munsi uruhinja rwatorewe ku mwanditsi w'irangamimerere w'aho uruhinja rwatowe. 2, umwanditsi w'irangamimerere atanga inyandiko y'agateganyo y'ivuka akimara kwandika ivuka ry'umwana. 3, imvugo cyangwa inyandiko igaragaza izina ry'uruhinja, igitsina, ahantu n'umunsi bakeka ko rwavukiyeho. Uwamenyesheje agomba gusobanura cyangwa gukora inyandiko igaragaza uko yasanze urwo ruhinja akayomeka ku nyandiko imenyesha. Iyo ayo makuru adashobora kumenyekana, umwanditsi w'irangamimerere agena ahantu n'umunsi w'ivuka ashingiye kuri raporo ya muganga cyangwa akurikije ibivugwa ibivuye ku kuntu basanze urwo ruhinja rumeze. 4, iyo inyandiko y'ivuka y'umwana uvugwa mu gika cya mbere cy'iyi ngingo ibonetse, cyangwa iyo urukiko rwemeje ivuka rye, inyandiko y'ivuka y'agateganyo yari yakozwe ivanwaho bisabwe n'umuntu ubifitemo inyungu. Ingingo ya 91, kwandikisha umwana wavutse ku babyeyi batashyingiranywe. 1, iyo umwana avutse ku babyeyi batashyingiranywe yandikwa kuri nyina. 2,
se w'umwana abanza kwemera umwana imbere y'umwanditsi w'irangamimerere ubifite mu nshingano kugira ngo amwandikweho. Ingingo ya 92. Kwandikisha umwana wapfuye akimara kuvuka. 1. Ivuka ry'umwana wavutse ari muzima agahita apfa rimenyeshwa umwanditsi w'irangamimerere, rikandikwa mu gitabo cy'abavutse, naho ugupfa kwe kukwandikwa mu gitabo cy'abapfuye. 2. Umwana wavutse ariko ivuka ntirimenyeshwe umwanditsi w'irangamimerere kubera impamvu iyo ari yo yose, hanyuma agapfa, ivuka rye ryandikwa mu gitabo cy'abavutse kandi ugupfa kwe kukandikwa mu gitabo cy'abapfuye. Ingingo ya 93. Gutanga kopi y'inyandiko y'ivuka. 1. Umuntu ufite uburenganzira bwo guhabwa kopi y'inyandiko y'ivuka rye cyangwa inyandiko mpine umuntu afite uburenganzira bwo guhabwa kopi y'inyandiko y'ivuka rye cyangwa inyandiko mpine yayo, uretse abo nyir'ubwite akomokaho, abamukomokaho bo mu rwego rutaziguye, uwo bashyingiranywe, umwishingizi cyangwa umuhagarariye wemewe n'amategeko bemerewe guhabwa iyo nyandiko. Nta wundi muntu ushobora guhabwa kopi y'inyandiko y'ivuka cyangwa inyandiko mpine yayo bidatangiwe uruhushya na nyirayo cyangwa urukiko rubifitiye ububasha iyo nyir'ubwite yapfuye. 2. Mu gihe umwanditsi w'irangamimerere yanze gutanga kopi y'inyandiko y'ivuka cyangwa inyandiko mpine yayo, uwo bayimye ashyikiriza ikibazo cye mu nyandiko ukuriye umwanditsi w'irangamimerere. Iyo atishimiye igisubizo amuhaye, aregera urukiko rubifitiye ububasha rukakiburanisha mu buryo bw'ibirego byihutirwa. 3. Umuntu wifuza kubona inyandiko y'ivuka ariko ivuka rye rikaba ritarandikishijwe mu gihe giteganywa n'iri tegeko, ivuka rye ribanza kwandikwa mu gitabo cy'inyandiko z'amavuko hakurikijwe ibiteganywa n'iri tegeko. Akiciro ka 2. Inyandiko z'abapfuye. Ingingo ya 94. Kwandika umuntu wapfuye. 1. Kwandika umuntu wapfuye bikorerwa mu kigo cy'ubuvuzi yapfiriyemo herekanywe icyemezo cy'uko umuntu yapfuye cyatanzwe n'umuganga w'icyo kigo cy'ubuvuzi yapfiriyemo. 2. Uwandikisha ko umuntu yapfuye kandi yapfiriye ahatari mu kigo cy'ubuvuzi abikora mu gihe kitarenze iminsi 30 ikurikira umunsi umuntu yapfiriyeho, yitwaje icyemezo gitanzwe n'umuyobozi wo mu nzego z'imitegekere y'igihugu zegerejwe abaturage ubifitiye ububasha, hari abatangabuhamya 2 bafite nibura imyaka 18. 3. Iyo umuntu yapfuye ubuyobozi bw'ibanze bugatanga icyemezo cyo gushyingura, uwapfuye ahita yandikwa mu gitabo cy'inyandiko z'abapfuye. Icyakora iyo birengeje iminsi 30 ataramenyesheje ubuyobozi, ataranamwandikishije, umenyesha ko umuntu yapfuye yandikira umuyobozi wo mu nzego z'imitegekere y'igihugu
zegerejwe abaturage ubifitiye ububasha asobanura impamvu atamenyekanishije muri iyo minsi, anasaba kwandika uwo muntu. Ingingo ya 95. Abemerewe kwandikisha umuntu wapfuye: 1. Umwe mu babyeyi b'uwapfuye, uwo bari barashyingiranywe, cyangwa undi muntu uzi irangamimerere ry'uwapfuye ku buryo buhagije, yandikisha ku mwanditsi w'irangamimerere umuntu wapfuye. Inyandiko yerekeye uwapfuye ikorwa ikurikije ibitangajwe. Iyo irangamimerere ry'umuntu wapfuye ritazwi, inyandiko yerekeye urupfu rwe ikorwa hakurikijwe ibitangajwe n'ubuyobozi bubifitiye ububasha bw'aho yapfiriye, cyangwa n'ubuyobozi bw'ikigo cy'ubuvuzi mu gihe urupfu rwabereye mu kigo cy'ubuvuzi. 2. Inyandiko yerekeye uwapfuye ishyirwaho umukono n'uwatangaje urupfu, abatangabuhamya 2 bafite nibura imyaka 18 n'umwanditsi w'irangamimerere. Ingingo ya 96. Kwandikisha urupfu rw'umuntu utazwi utapfiriye mu kigo cy'ubuvuzi. Umuyobozi wo mu nzego z'imitegekere y'igihugu zegerejwe abaturage yandikisha urupfu rw'umuntu utazwi utapfiriye mu kigo cy'ubuvuzi. Amenyesha umwanditsi w'irangamimerere ahantu yapfiriye n'itariki uwo muntu ashobora kuba yapfiriyeho, n'ibindi yashoboye kumenya byerekeye izina, imyaka yari afite, umwuga yakoraga, aho yavukiye n'aho yari atuye, ashingiye kuri raporo y'umugenzacyaha cyangwa ya muganga. Iyo aho yapfiriye hadashoboye kumenyekana, ahakekwa ko ariho yapfiriye n'aho basanze umurambo we. Ingingo ya 97. Igitabo cyandikwamo abapfiriye mu bigo by'ubuvuzi. Umuntu upfiriye mu kigo cy'ubuvuzi ahita yandikwa mu gitabo cy'inyandiko z'abapfuye. Ingingo ya 98. Kwandika urupfu rw'uwapfiriye mu igororero. Mu gihe umuntu apfiriye mu igororero, umuyobozi w'iryo gororero mu gihe kitarenze amasaha 72 yandikisha urupfu ku mwanditsi w'irangamimerere w'aho igororero riherereye, agaragaje icyemezo cy'urupfu gitangwa na muganga wemewe. Ingingo ya 99. Gutanga kopi y'inyandiko y'uwapfuye. 1. Kopi y'inyandiko y'uwapfuye cyangwa inyandiko mpine yayo itangwa n'umwanditsi w'irangamimerere bisabwe n'uwari warashyingiranywe n'uwapfuye, umwana we, umubyeyi w'uwapfuye, abo bavukana cyangwa undi muntu ubifitemo inyungu. 2. Mu gihe umwanditsi w'irangamimerere adatanze kopi y'inyandiko y'irangamimerere, uyisaba ashyikiriza ikibazo cye ukuriye umwanditsi w'irangamimerere. Iyo atishimiye igisubizo amuhaye, ikibazo cye agishyikiriza urukiko rubifitiye ububasha, rukakiburanisha mu buryo bw'ibirego byihutirwa. Umutwe wa 6. Ibimenyetso by'irangamimerere n'iyandikwa ryabyo. Ingingo y'100. Ibimenyetso by'irangamimerere. Irangamimerere ryemezwa kandi rikagaragazwa n'inyandiko z'irangamimerere zandikwa ku buryo buteganywa n'amategeko. Irangamimerere ryemezwa kandi ku buryo budasanzwe n'imanza zisimbura
cyangwa zikosora izo nyandiko cyangwa n'imanza zerekeye irangamimerere. Ingingo y'101. Ibyandikwa n'umwanditsi w'irangamimerere. Umwanditsi w'irangamimerere yandika ibi bikurikira: a. Ivuka. b. Ishyingirwa. c. Urupfu. d. Kwemera umwana wavutse ku babyeyi batashyingiranywe. e. Kubera umubyeyi umwana utabyaye. f. Ubwishingire bw'umwana cyangwa bw'umuntu mukuru. g. Ubutane. h. Ubwenegihugu nyarwanda hakurikijwe amategeko abigenga. i. Ikindi gishobora guteganywa n'itegeko. Ingingo y'102. Uburyo iyandikisha ry'irangamimerere rikorwa. 1. Iyandikisha ry'irangamimerere rikorwa na nyir'ubwite cyangwa undi ubifitemo inyungu. Iyo nyir'ubwite adategetswe kuhibera ubwe, ashobora guhagararirwa n'uwabihereye ububasha. 2. Inyandiko y'irangamimerere ikorwa hari abatangabuhamya babiri bafite nibura imyaka 18 aho bisabwa. 3. Mbere y'uko ashyira umukono ku nyandiko y'irangamimerere, umwanditsi w'irangamimerere asomera inyandiko abo bireba imbere y'abatangabuhamya. Abo bireba n'abatangabuhamya nabo bashyiraho igikumwe cyangwa umukono. 4. Iyo umwe mu bakorewe izo nyandiko cyangwa umwe mu batangabuhamya adashoboye gushyira umukono ku nyandiko, atera igikumwe. 5. Iyo hari ufite ubumuga bumubuza gushyira igikumwe cyangwa umukono ku nyandiko, ishyirwaho ikimenyetso gishingiye ku bipimo ndangamiterere ye cyangwa ibipimo ndangamiterere ye byihariye. Iyo ibyo bidashoboka, ishyirwaho ikimenyetso gishingiye ku bipimo ndangamiterere ye cyangwa ibipimo ndangamiterere ye yihariye. Iyo ibyo bidashoboka, inyandiko ishyirwaho igikumwe cyangwa umukono n'umuntu yihitiyemo. Ingingo y'103. Ifasi y'umwanditsi w'irangamimerere. Umwanditsi w'irangamimerere ufite ububasha n'uwo mu ifasi y'aho a. Umwana yavukiye ku byerekeye ivuka. b. Umuntu yapfiriye ku byerekeye urupfu. c. Ishyingirwa ryabereye ku byerekeye gushyingirwa cyangwa ubutane. d. Nyir'ukwemera umwana atuye ku byerekeye kwemera umwana wavutse ku batarashyingiranywe. e. Ugizwe umwana n'utaramubyaye atuye ku byerekeye kubera umubyeyi umwana utabyaye. f. Ubwishingire bwakorewe ku byerekeye kwishingira umwana cyangwa umuntu mukuru. g. Cyangwa uwahawe ubwenegihugu aho aba.
Ni kuri iyi ngingo y'103 dusoreje igice cya 4 cya tumenye ibiri mu nyandiko nimero ya 3. Igice cya 5 gitangirana n'ingingo y'104 ari nayo itangirana umutwe wa 7 w'iri tegeko nimero 71/2024 ryo kuwa 26 Kamena 2024 rigenga abantu n'umuryango, witwa umutwe wa 7 ubushobozi bw'abantu. Murakoze, mugire amahoro y'Imana. Witwa umutwe wa 7 ubushobozi bw'abantu. Murakoze, mugire amahoro y'Imana.